None ahangaha ndavuze ngo subira mu nzu, ugende ukorope iriya nzu, woze biriya byombo, fura iriya myenda size mu ibase muri dushe none aha. Njyewe Kanyana, reka kujya ku ishuri, njye gukoropa. Njye gukoropa. Umva, narakubashye mu minsi yashize, narakubashye, ibyo wankoresheje byose narakukoreye, ariko ibyo kuvuga ngo ndetse ishuri ngo ugiye gukoropa, njyewe Kanyana uzabyiba. Gusa amahirwe uraje gukora. Akira, akira, fata ibyawe, ntabwo uzagarukira. Ariko warasaze. Nakubwiye ngo ntabwo uzarugarukamo. Ndavuze ngo mvira mu rugo we, ndavuze ngo jyana n'utwawe wazanye. Ariko ngenda Nawe. ngenda njyayo hano hari Shaka musaza wanjye. ndarikize. Sinshobora kuva muri Ndavuze uru rugo. ngo Mwaramutse. Mbese ko waramutse, sura nk'ugiye gukora. Ngiye ku ishuri. Ako hehe? Ku ishuri dufite ikizamini. Ako igihe navugiye ntabwo wumva. Sinshaka ko mukoresha, mbikore n'umutima mwiza birangire. Ngiye vuba vuba. Niko muko igihe nakubwiriye ngo furi iyi myenda, n'ubu ntibikirimo. Nari ndimo kubifura nyine, wambwiye ngo mpere kuri ishati ngo ugiye None se ukayikunja kunja gutyo, reba uko uyifashe. Nari ndimo kwifura n'ukuri kw'Imana. Washamye ye mwabitegura wese ubu uri inshuti yande? Ah, ariko ibi nabyo ndabirambiye muri ubu. We ari he? Ibi se ni ibiki? Kiba yari ari kwiga. Sasa sha agiye kumbona wese. Kugenda nkagura akabanza karara hepfo ngo hafi yaho ko hera imboga. Ugiye kujya utera intambwe ugenda ahantu uzacikira. None hari wifashe ngo ugiye no kugura ngo iki? Ikibanza nyine. Wabibwiye. Abasubuka ko mana wambabariye. Ndavuze ngo mpa agatabo. Ngerekane ngiye kuri banki. Turajyana. None se ubaye iki kuko muvana ako kuri nyine ya safari ubu yagiye ndi hano muri urugo nubwo Imbere. Okay, reka nkwereke kugira ngo tujyane ubwo ikenda gukubita inkoni 30. Se nk'ubu wanditse nk'injira murambaza kwinjira, ariko se urambariza iki kwinjira mugeze gute? Hari ikintu kimwe nshaka kumenya. Iburase ni iki? Iburase ni iki? Ariko uri kuganira ko nabonaga wishimye, bihindutse gute? Iburase ndakubaza ni iki? Wambwiye ko ari etaje, none ni ikindi gihuru ugaruye. Igihuru? Inzu irimo amakaro, irimo intebe nshyashya, irimo ibintu byose, irimo jardin, irimo imbuto, irimo iki, isize amarangi mashyashya, ni igihuru? Ariko kumva wagira ngo ahari amatwi, niba ariho washyize umunwa uvugisha, ntabwo mbizi. Ndi gushaka kubaza ibi ni icyo unyereka. Ariko ubu mo imbere muri wowe ntiharimo undi muntu we? Ko mba mbona umunsi umwe tuba tumeranye neza, najya kubona nkabona urahindutse, uri ikirere, uri igicu, uri igiki mu bintu koko? Reba nk'ukuntu dusohotse mbona wamwenyuye, genda nkwereka jardin wishimye, nkwereka hejuru, nkwereka amarangi, nkwereka amakaro, nkwereka intebe, nakweretse televiziyo nshyashya, nakweretse. Ni ikihe kibazo ufite, mugore mwiza? Imyenda narakuguriye mishyashya. Ni ikihe kibazo ufite koko? Ibyo se ngo bimarire iki? Ibyo ngo bimare, ibi bintu byose urimo urarata ngo njye bimarire iki? Urashaka kugira ngo bigende bite? Ubu ntunyuzwe n'aya makaro ngukuye mu gihuru cya biriya bivoka n'ibiki? No, aha none ibi byo uzanyemo ni ibiki? Ni etaje igeretse? Ushaka Se iki se? We, hari abari kugurirwa amataje n'amamodoka, ntabwo uyinjiramo. Gusa ibi ni ibiki koko? Uzi kuko wari umeze hariya hakurya, nari nzi ko nugera hano uba umwana mwiza, n'ubu ngubu urakomeje koko. Umbonye amashitani se? Ntabwo uri shitani, mwabwo uri ibimane byayo nk'ubu koko. Eh, ndi ibimane. Noneho rero ntabwo ndakubera ikimane, ngiye kuzakubera ikimane, uzambona uza ntabwo ntabwo wari utarambona, ahubwo ugiye no kuzanyumva. Ubanze ucanire ubwonko wumve. Mushiki wanjye muraguruka, njyewe wangeraho ugasita utanze se. Wa mugore we, ni iki kibazo? Ahubwo se noneho buretse uraje, nabwiye ngo izina Nyirasafari uzasigara. Ndashaka kuguha isomo ku buryo uzajya ureba igitsina gore ukiruka. N'ubu nakiruka. Navuze ngo ntabwo yinjiramo, wasohoka ukagenda. Wambabare kuko Mu ko turi gihe abashyitsi. Mu gihe utari wamize miliyoni 20 ndi gushaka, ntazo, ntabwo. Wambabare kubanza ukumva urugo. Nakubwiye ngo mpereza miliyoni 20 nanjye njye kwiyitaho. Wabaye iki, mugore mwiza? Watuje hano ko hari abaturanyi bazi ko twimukiye hano vuba. Ariko bamaze, njyewe nta muntu ntinya, uranzi neza, uranzi neza. Wambabare ugatuza. Hehe, mpereza amafaranga nanjye njye kwiyitaho. Ndaje tubivugane, gaceceka, genda mu nzu tuze, ndaje tubivugane. Ntahajya n'ubundi ntabwo uri buyinjire paka uyampaye. Oya. Nanjye. Turavugana tuza. Ndasumbwira. Nyina ukomeza gusakuza. Ndasumbwira ni ibiki? Ndasakuza none? Uratuma batwumva neza. Ndasakuza. Wow, Anje, amakuru? Meza neza? Ko wabuze se? Ntabwo ari njye wabuze, ahubwo ni wowe wabuze. Njyewe se narabuze? Ariko usigaye usa nabi. Anje, urabona nsa nabi? Imyenda ntabwo ifuze? Usa nabi. Cyane uko ntisukishije. Gusa urabona nsa nabi koko, Anje? Ubona ntasa neza, atari ibisanzwe? Mbere wabaga usa neza, ariko ureba ukuntu usigaye usa. Mbere nabaga nsa neza. Oya, ibi ntibikagutera ikibazo, Anje, ibi ngibi nta kibazo, sibyo? Ahubwo mbwira ko muri mperutse mumaze iminsi muri mu bizamini. Waratsinze? Amanota ya mbere barayabahaye? Ntabwo barayaduha. Ntabwo barayaguha? Oh, ko mbona se usa nkaho ushonje, ntabwo uba wapfunyitse? Ese Anje, cya gihe ndibuka ubwo wazaga mu rugo ubushize, wa mumama wundi w'umushyitsi wasanze mu rugo, ko yagukuruye cyane akahita akujyana mu nzu ukuntu uza ku ngufu, yakubwiye ngo iki? Yaragukubise? Sinayo ukuntu yambwiye ariko. Wa mumama witwa Nyirankotsa wo gukurura agahita akujyana mu nzu cya gihe ubwo wazaga kundeba. Yarambwiye ngo yarambwiye ningire icyo mvuga. Ntugire icyo uvuga. Ntabwo yagukubise? Yaragukubise? Ntabwo yankubise. Eh, rero nujya uza ku ntuzongeye kuza kundeba mu rugo, sibyo? Nujya unshaka nzajya nza kugura, tuzajya duhurira ku ishuri cyangwa duhure hano mu nzira, sibyo? Ntukongeye kuza hariya mu rugo. Kubera iki? Nyine urumva mu rugo ntagomba mpari. Wowe nujya unshaka tuzajya duhurira hano mu nzira, ariko cyangwa ngusange ku ishuri kugira ngo nkurebe na twa tuntu kuri kantine, sibyo? Kandi ntabwo uboneka. Ntabwo mboneka? Eh, warambwiye ngo ubu uri mu rugo. Ubu ni gute naza ningusange? Oya, njyewe nzajya nza kukwirebera, sibyo? Nzajya nza kukwirebera. Rero bari bantumye guhaha, reka njye guhaha, sibyo? Nzaza kukureba ku ishuri nkugurire ka kantu. Kandi uri kugenda mu muhanda mbona uri kugenda utora utuntu tw'utubuye, jya wirinda batazakugonga. Wowe jya uhita ugenda direct no mu rugo, sibyo? Ariko. Usigaye usa nabi. Ntabwo nsa nabi Ange, ni ibisanzwe kandi nzongera nse neza, nta Njyewe kibazo. ndabona usa nabi. Umurangi bikakubabaza, nzongera. Basi. Sibyo? Kandi ntugakubagane, dore ujya ugenda mu muhanda uri kugenda utoragura utubuye, hari igihe bazakugonga. Jya uhita ugenda direct ujya mu rugo, sibyo? Ngaho genda, tuzasubira. Bye, suhuze mama. Ewe Nyirasafari, se amakuru y'iminsi? Oya, have. Mba ntukivuga. Njyewe mba numva ibyawe maze no kubihaga. Ntukimamagara. Oya, have. Ubundi reka, hari ikintu kimwe kigiye gihuza inshuti, ni ukunoganya umugambi, tukawumvikana, tukawuza, tukawushyira mu bikorwa. None? Ahubwo mbona wowe warashakaga kumpitana. Ubu se mana koko, reka nkubaze, njyewe nashaka kuguhitana, wanyatse inama, nguha igitekerezo, nguha inzira z'ukuntu ugomba kwikiza akantu kakubangamiye, sibyo? Ese byose ko nabikoze None uko se wabimbwiye, ceceka ko nta mbanze cyabaye? nkubwire, jya Oya, unanyubaha, dore ko nshobora kuba nanakuruta, harya uranduta cyangwa ndakuruta? Bimaze kundenga, noneho ndumva ngiye Basi kuba nk'umusazi. ikiriramo n'akanyabupfura kugira ngo Nta by'akanyabupfura, kuko banze njyewe nkubwire twabiganiriye byose. Ni wowe wenyine se? Ma reka nkubaze, ni wowe wenyine mfashije kuriya? Ikibazo cyawe wowe uri uwo kuvuga avuga ngo ukemurira abantu ibibazo, ngo urabikora, ngo ubwo ibiki n'iki n'iki, ariko ugasanga nta na kimwe nawe None se umaze. njyewe nishingiye indangare cyangwa umuntu ukora niba yarabikoze nabi cyangwa akureba, ushobora kuba yarabikoze akureba. Ese ndeba yo wamuvuga ngo Atahura. atanasenga, ntasenga, ntazi n'aho Imana ivugira, ntazi n'aho iba, nirirwa mufungiranye, ndamuboha bikomeye, none wambwira ngo yabibwiwe n'iki? Ikintu uva ndangare z'abagore, wararangaye cyangwa se ubikora Ntabwo ndi nabi? indangare y'umugore, kandi uratangiye. Uri kunyumva neza? Unsohokere mu rugo rero, ibyo Njyewe ni utangiye. gute nkubwira gahunda ukambwira ngo byaranze? Ngiye mbizi neza, ntabwo ariyo wa mbere. Hari abantu benshi nafashije, hari umugore w'inshuti yanjye nafashije ibintu bicamo, ni wese nje kwigiraho. Ahubwo ndumva ameze nk'ugiye kwiruka, mbwira ngo ni iki ngiye ubu noneho nakora, kuko birananiye, naramufungiranye, naramukubise, nakoze ibibaho byose, namubujije ishuri, naciye buri kimwe cyose, namuteje na mwene mama nzi ko ari we ukarishye ashyira hake, ibyo biranga. Aho bigeze njye n'umugabo dusigaye turara umuriro waka kubera we. Njyewe rero nshaka mbwira, ese nkora iki cya nyuma gisigaye, ko numva ngiye kwiruka, ndumva n'urugo ngiye kurusohokamo? Se uri kuvuga ngo hanze ngo ariyo nari ngiye kwica ubusa, ndaguha izindi nama zurazemera noneho, ko njyewe urabizi neza njyewe ndi special Ndabizi. ibintu nk'ibyo ngibyo uri Nyine kumva? wowe uri karundura. Hari umumama Reka yanjye tumurundure rero. nawe wagize ikibazo ndamufasha kandi ibintu birakemuka. Ngaho. Ahubwo wowe nyereka yuko ukeneye ubufasha bwanjye, urebe ko ntaza kubuguha. Nyine Ibyo kumbwira ngo uvuye wari aho ngaho. ugiye ngo nanjye ngo kunkuraho wari ugiye njyewe Oya, vuga gute uvuye se? aho mbwira nawe cyangwa ubyihorere nese, ubwo nkora iki? Njyewe mfite inama, uri kumva? Urabizi ko inama zanjye ni simusiga, ahubwo witeguye kunyumva? Nese ntafite Ariko amatwi abiri reka ntakwicaye imbere. nkubwize ukuri, mfite inyota, naje ku zuba, nta moto ntawe wanegeye, urabanza ungurire niba ushaka kumwinda inama. Nese urabona uru rugo ikibazo ari amafaranga? Ubu uru rugo rwabuzemo amafaranga? Gukoresha umunwa gusa se aricyo kibazo cyawe? Nese wabuze iki? Ngo Wakemura ikibazo ngo uri ibyo ziba ushaka. nkwereke ubwo bucucu bwawe, cuceka nkubwire. Aho uvuga. Ako gakobwa ka Kanyana kagutesha umutwe wawe wenda gusara. Nta nshuti kagira? Inshuti? Yes. Uriya ntayo ndaho ariko. Tekereza neza umbwire ko nta hantu twagafatira. Ni gute umuntu agutesha umutwe uriya se? Ufite ibintu ahantu henshi twanyuza gahunda ibintu bikagenda neza kandi ukumva agafatirwamo. Inshuti y'umuhungu se cyangwa y'umukobwa? Ushobora kuba afite nk'inshuti, ubuse nk'uriya afite nk'inshuti z'abana nk'akana, ntabwo urababona se cyangwa ku buryo twamutegeraho? Ariko uzi ko hari uwo ntekereje, hari akana kajya gakunda kugenda hano, noneho karaza here nashaka Akanyana, ako kana karaza. Araraha rero, igisubizo kirabonetse. Nese umwana nawe biraza guhurira? Ako kana rero kagiye kutureba igisubizo cya nyacyo cyo kukubwira kariya kana. None se umwana arava mu nzira ate? Birahurira hehe nawe nyine? Nibyo nshaka kumenya. Ijambo bita gushima utawe urarizi? Oya, aho. Icyo mpfa n'abantu b'abarezi rero. Utari umuginga ese, mbwira nigendere. Oya. Oya, mbwira nigendere, ntureshe umutwe utajya nki Shimuta se, twakica se? Shimute kabure, urebe ko bitamubazwa. Hari ibintu ntinya. Ari kuri iki cucu, nyagasani Mana yanjye. Rero njyewe ntukanyaka inama ngo ninkubwira n'igitekerezo. Ibintu byo kwica no kujatira n'ibirimo, uriya namwica siyagira ikinywa ntenya rero. Mpaguruke nitahire, ntiwigeze unantegera iyi moto yanzanye, mpaguruke nitahire. Oya. Ujya kunyivugisha. Oya, ariko utazanyemo ibintu byo gushimuta. Oya, ngaho ziba rero nkubwire. Ngaho. Umva neza, tega amatwi, uyakurugutire neza, uyumve neza. Nakurugutuye. Ni ukuvuga ngo bazamushimuta iwabo, baba bazi ko ako kana byanga byakondeka kaje kavuze ko kajya kwa Kanyana. Nikagera kwa Kanyana bazagashimuta bakabure, niba gategeze bakabura, kazaza gushakisha aho umwana yagiye. Wowe ni ukuvuga ngo uzaba ati ariko yamuherekeje, nyine ushyiremo umunyu n'urusenda. Ereko wari warya ibyo byinshi birimo urusenda rwinshi, ukuntu bimera. Biba biryoshye binaryana. Ukarya urusenda kanona amazi, ushyiramo urusenda nyine ku buryo ba bantu nabo bazahita bavuga ati Bagira uburakari. Wamuherekeje umwana gatageze mu rugo yagiye he? Ikibazo kizaza kuri nde? Kari mu kazi kawe, simba nshaka rero kuvuga mu izina. Noneho ugire gute? Ikibazo kizamuzaho, bizagera muri polisi bakurikirane Kanyana. Uri kubyumva? Ari byo. Inama niyo rero, inama si urumva atari ayanyayo. Narabiterekeje noneho we. Njyewe mba mfite inama, ahubwo icyaka kirangije ugomba kugura akantu, ugomba Oya. kuba Nibyo. inama. Noneho reka njye muri Ikomeye. firigo nkurebera akantu aho hose ni inyamibwa. Sha genda, ni ukuri njyewe umva. Kanywera akantu. Kamuzanira akantu rwose ukoze, umva uri umuhanga, uri cyane. umuhanga. Rero nta muntu ujya unyinisha. Aho ushaka? Zute se? Wowe uba muri kino gipangu se? Hari aho nzi se? Oya, kino gipangu ndakukirebamo inshuro nyinshi iyo mpaciye. Uba ushaka iki se? Eh? Ariko se kariya karimo urabona hari ahantu muri umuntu utahakora? Hari ahantu biriya bintu biriya byatsi biri ku ruhande akabibagara akabikuramo, ndetse n'amabuye umuntu akabikora neza akayegeranya neza akaba ukuntu hameze. Ahubwo se ko ntashaka guhinga, ko nashakaga umuzamura? Muzamu, ahubwo nawe ngize n'amahirwe. Ntabwo bimbwira neza se ahubwo. Ntabwo nashaka, ahubwo nashakaga umuzamu. Ushaka umuzamu? Bimbwire neza rero. Ni ibyanyabyo se? Yego, biri sérieux. Uri uwahe se ubona ariko?